Yes, nanone nongeye kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show. Baba bakanze subscribe, nawe atarakanda subscribe, ndagira ngo mubwire ngo iyi ni umunsi wo gukanda subscribe, iyi ni itariki yo gukanda subscribe. Kanda subscribe tujye tubasha gukurikirana n'ibindi biganiro bindi byinshi cyane tuzatubaha binyura kuri ino channel yacu ariyo yanyu, ariyo Iwacu TV Show. Sininda amakoni rero, kuno munsi mbazaniye inkuru, mbazaniye amakuru ari kuvuga ku mihanda, mbazaniye amakuru ari kuba muri ino minsi. Ku munsi w'ejo ku itariki 27 rwose niho urubanza rw'uyu nguyu Patrick rwabashije kuba rwasomwa, rwaje kuba rwasomwa rwose. Rero ngenda ahangaha ngiye mubwire ngo se rwasomwe byagenze gute, bya habaye iki? Ndahangaha kugira ngo uyu Pazo rero, uyu Pazo ntago mbanze mbasobanurire. Uyu Pazo ni muntu ki? Abantu benshi siko wenda mwaba mumuzi. Uyu Pazo urubanza rwe rwari rwasohowe, niho yari ari kuburana ku munsi w'ejo, niho yaburanye ashinjwa ko nyine yasohoye amashusho y'urukozasoni ya Yampano. Murabizi, ni ibintu byavuzwe cyane. Ku munsi w'ejo ku itariki 27 niho urubanza rwe rwabashije kuba rwasohoka, abasha kuburana. Rero ndahangaha kugira ngo mubwire ngo ubashe kumenya ati se Pazo yararenganye cyangwa bamukatiye, byarakomeje, byagenze ute, Yampano bimeze bite? Ndahangaha ku bwanyu rero kugira ngo mbashe kuba nabikubwira ubimenye. Mbere na mbere kanda subscribe, ukande ku nzogera, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu binyura kuri ino channel yacu ariyo Iwacu TV Show. Rero uyu Pazo muramuzi ko yaje kugira atya agasohora amashusho, akayashyira hanze nyine y'urukozasoni agaragaza Yampano arimo aryamana n'umugore wiwe. Ibyo ni ibintu muzi cyane, ntabwo ari ibintu nongera kwirirwa mbabwira, ni ibintu byabaye. Ku munsi rero w'ejo ku itariki rwose 27 niho babashije kuba basohora baburanisha nyine uyu Pazo kuri ibyo bintu. Ikintu gusa cyabashije kuba cyanangaza, kikananangaza cyane, cyatangaje n'abandi banyamakuru benshi kandi n'abantu bose kikaba cyaratangaje, ni ukuntu Yampano rwose yari ahari. Yampano yari ahibera rwose, ari muri aka kamodoka muri kubona, akamodoka muri kubona rwose Yampano niko yari arimo. Yaje rwose ameze neza, nta kibazo afite rwose Yampano, gusa ariko ubona ko atishimye nyine, ababaye cyane, avuga ati: "Pazo rwose warahemutse, wankoreye ibintu bitari byiza." Ubwo rero babashije kuba basohora Pazo rwose, baramuzana aho bagombaga kuburanira. Bahageze ku isaha y'isaa 8 gutyo, saa 8 mu kadomo niho batangiye kuburana. Bari bavuye aho yari afungiwe, aho yari ari kuri RIB, ku isaha ya saa 6 niho bahavuye. Ubwo rero babashije kuba bahagera, baraburana, ibintu gusa ntibyarangiye, ntabwo baburanye ngo babashe kuba byarangira. Habayeho ngombwa yuko urubanza bazarusubikura kuko hari byinshi cyane bitabashije kuba byakemuka. Ubwo rero urumva Pazo ntabwo bamukatiye ngo bavuge ngo bamukatiye imyaka ingahe cyangwa avuge ngo yararenganye. Nuko byagenze, ntabwo njyewe nababeshya cyangwa mbabwire ibintu bitari byo, uko niko byagenze. Urubanza rwa Pazo rwose ntabwo rwabashije kuba rwarangira, habayeho ibibazo, ibintu bitari kumvikana neza, bavuga ko urubanza bazarusubikura. Ubwo rero umunsi bazarusubikuraho nibo bazabasha kuba babidutangariza natwe twese tukabimenya. Ubwo rero umunsi barusubikuye, ngenda aha ngaha rwose kugira ngo umenyeshe ngo Pazo arakatiwe cyangwa ararengana, njyewe nzabikubwira rwose, ntugire ikibazo. Kandi ngira ngo mbabwire ngo iyi niyo channel rwose ya mbere inyuraho amakuru yizewe. Wowe kanda subscribe, ukande ku nzogera, ujye ukurikirana ibiganiro byacu rwose binyura kuri ino channel n'andi makuru menshi cyane, menshi cyane agiye atandukanye yose tuzatuyanyuriza aha ngaha kuri ino channel yacu rwose ari nayo yanyu. Mukomeze mudushyigikire, mudufashe, mudukubitire support ya subscribe kugira ngo ukande no kunzogera, kandi kugira ngo notification ijye ikugeraho ku gihe, ubashe kubakurikirana ibintu byose tanu kwa tanu. Ndabakunda cyane rero, mukomeze mudushyigikire.